twishimira ko mu ishyirwa mu bikorwa ry'uyu mushinga hibandwa cyane mu kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'imihindagurikire y'ibihe ku baturage b'akarere ka Gicumbi. Nk'uko mubizi, umushinga wa Green Gicumbi ni umushinga uterwa inkunga na GCF ifatanyije na Leta y'u Rwanda. Ni umushinga wa Minisiteri y'Environnement, ukaba ari umushinga ushyirwa mu bikorwa n'ikigega cy'igihugu gishinzwe gutera inkunga imishinga y'ibidukikije FONERWA cyangwa se Rwanda Green Fund. Ni umushinga ukorera mu karere ka Gicumbi. Ni umushinga ubundi ufite intego nyamukuru yo kubaka ubushobozi bw'abatuye akarere ka Gicumbi cyane cyane mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Ni umushinga w'imyaka 6. Ubu dutangiye umwaka wa 4 wawo. Ufite ibikorwa cyane cyane biri mu byiciro 4. Igice cya mbere cyangwa bita component ya mbere ni ishinzwe cyane cyane no kubungabunga icyogogo cy'umugezi wa Muvumba, hano amasoko y'umugezi wa Muvumba aho bakunda kwita catchment ya 2. Rero ugizwe cyane cyane n'ibikorwa byo kurwanya isuri. Ibyo bikorwa byo kurwanya isuri harimo amaterasi y'indinganire, amaterasi yikora. Mu bikorwa byo kurwanya isuri, umushinga uyu munsi umaze gukora hectare zirenga 12,000. Harimo amaterasi y'indinganire hectare 600, amaterasi yikora, ndetse harimo n'ibyo dukunze kwita infiltration ditches cyangwa se ibyo bito bito. Mbere yuko hakorwa amaterasi y'indinganire byari ibihombo gusa. Amaterasi y'indinganire amaze kuboneka twabonyemo inyungu, twabonyemo akazi, dutererwa ku materasi y'indinganire ubwatsi bw'amatungo n'ibiti bivangwa n'imyaka. Hanyuma ako kazi kaza kuduha gushobora kwikenura mu ngo, kandi n'ubutaka ari ubwacu, duhingamo ibyacu tukabisarura, tugahaza ingo zacu, tugasagurira n'isi. Muri iki gice cya mbere nanone twimakaza ubuhinzi buhangana n'imihindagurikire y'ikirere cyangwa se ibyo bakunze kwita mu rurimi rw'amahanga climate resilience agriculture. Niho mubona dutera ibiti bivangwa n'imyaka, niho mubona turinda imigezi tuyiteraho ibiti cyane cyane imigano n'ibindi biti bifite akamaro. Tumaze gutera nibura hectare 4,500 z'ibiti bivangwa n'imyaka, hectare 980 z'ibiti ku mikoki ndetse no ku migezi. Mu kwezi kwa 9 n'ukwezi kwa 4 inahangaha abantu benshi barapfaga. Abatuye hasi ku mubande amazi yaramanukaga, ukumva imiborogo nijoro, umuze mujye gutabura kwa kana kahasenyutse kubera amazi. Bamwe bakabimura bakabashyira ruguru ku misozi, abandi bakabacumbikisha, ariko ubu ngubu ntibikibaho kuko Green Gicumbi yacukuye imirwanyasuri ariyo bita imiringoti, noneho iteraho n'ibyatsi birwanya isuri. Yatereho Kariandra, iteraho Resena, iteraho na Linus. Ibyo biti rero byarahafashe ku buryo imikingo itagitenguka ngo ni amazi yongera ajye mu gishanga. Nanone ni naho mubona turi hano mu cyayi. Hano mu cyayi naho ubu turimo dushoje gutera hectare 50, murazibona zimaze gukura. Abahinzi barishimye, mu minsi mike baratangira gusarura icyayi cyo ku musozi. Rero icyo nababwira nuko ndetse turimo turanakangurira abahinzi guhinga ikawa mu misozi miremire nk'igihingwa nacyo gishobora guhangana n'imihindagurikire y'ibihe, kandi iyo kawa nayo tubigisha uburyo bashobora guhingamo ibindi bihingwa. Tumaze guhinga hectare nazo zirenga 40. Twari dufite icyayi mu gishanga, narifitemo nka ari 40. Icyayi igihe cy'ukwezi kwa 4 amazi yaramanutse ku musozi aragenda aragitaba ku buryo nta giti cyasigayeho. Yiba harasigaye ibiti byinshi ni nka 14. Ubwo rero amazi amaze kugitaba twacikise intege tukumva tutazongera guhinga icyayi, ariko tuza kugirirwa ni nk'amahirwe nk'umugisha twabonye. Green Gicumbi iza kutubwira inkuru nziza yuko ije kuduterera icyayi. Twarishimye cyane, tubyakira neza, dushimishwa nuko bagiye kuduterera icyayi kitazongera gutwarwa n'amazi. Ubwo baraje baduterera icyayi, ariko noneho amahirwe twagize yabaye ubukuba 2. Twaje kugirirwa amahirwe yuko twebwe ba nyiri iyo mirima ari twe twakoze muri icyo cyayi.
twaraje turahinga ariko ugahinga bakwishyura, dutera icyayi ukagitera mu wawe ariko wishyurwa. Ayo ni amahirwe. Ubundi nta muntu ukora mu kwe ngo yishyurwe, ariko twe twarakoraga bakatwishyura, noneho tukabona icyo turya muri cya gihe cya cyayi kitarakura. Mu bijyanye nanone n'ubworozi tumaze gutanga inka 160, inka z'umukamo, inka 48 zimaze kubyara, ndetse no mu minsi iza turatanga izindi nka 80. Mu bindi bisanzwe ni ukwigisha abahinzi nanone mu buryo bw'imihingire, aho dukora tubahugura amashuri y'abahinzi mu murima mu buryo butandukanye bwo kugira ngo bongere umusaruro. Nihuse mu gice cya kabiri cy'uyu mushinga aricyo kimakaza kubungabunga amashyamba ku buryo burambye ndetse no gukoresha ingufu neza, ariko ingufu nanone zitahumanya ikirere cyacu. Mu bijyanye no kubungabunga amashyamba tumaze gutera hegitari 1,107 z'amashyamba, cyane cyane arimo ubwoko bw'inturusi, hakabamo nanone na pinusi. Ni amashyamba y'abaturage ariko harimo n'amashyamba makeya ya leta. Ikikomeye cyane cyane mu mashyamba icyo tureba, amashyamba ya hano yarashaje, ariko nanone n'umusaruro wavaga kuri hegitari wari muto cyane. Abenshi bari bafite umusaruro uri hagati y'amasiteri 30 na 50 kuri hegitari, mu gihe ubundi amashyamba yabo niba yagombye kuba asarurwa kuri hegitari yagombye kuba ari amasiteri 150 kugeza yewe no ku masiteri 300 kuri hegitari. Murumva yuko ikibazo gikomeye kiri mu musaruro w'amashyamba nuko umusaruro cyari hasi. Tugomba rero gufatanya n'abahinzi twababumbiye mu makoperative kugira ngo bongere umusaruro w'amashyamba, ariko tunabigisha no kuyakorera ndetse no kutayatema mu kajagari. Ibindi nanone muri icyo gice cya kabiri twibanda cyane cyane mu bijyanye no gukangurira abantu gukoresha ingufu zitangiza. Bivuga ko niba ari gucana ibiro 5 by'inkwi ushobora gucana ibiro 2 ugaba wateka. Izo ndeza nazo turazitanga, ariko nanone tukanigisha kugira ngo ku gice kindi icy'amashyamba nanone nuko hari ibyo dukunda kwita protective forestry. Nanone dutera ibiti by'amashyamba yaba ari ku mihanda, yaba ari mu mikoki, yaba ari ahantu hahanamye, ariko ku buryo bwo butari ku buso bunini. Ntarabona biogazi, najyaga ncana inkwi nyinshi, ariko no kuvuga ngo ikiza cya biogazi naje kubona hari icyahindutse. No kuvuga ngo niba narajyaga gusenya ntago nisubiye mu mashyamba kujya kwirirwa ntoragura inkwi, ntago nongeye guhura n'imyotsi, nta nubwo nongeye kujya nirirwa noza isafuriya buri munsi. Isafuriya yanjye n'ubundi yo kuri biogazi ihora ikeye, nicyo kiza cya biogazi nabonye. Ahandi nanone ku kindi gice nihuse, igice cya gatatu ni imyubakire itabangamiye ibidukikije cyangwa se ishobora guhangana n'ingaruka zitandukanye n'imihindagurikire y'ibihe. Icyo gice twubakamo imidugudu. Muri Busuru umudugudu wa Kaniga hano hari n'undi mudugudu wa Rubaya. Tumaze kubaka amazu 100 azaturamo imiryango 100. Rubaya ubu imiryango 40 iratuye. Ariko nanone mu buryo bwo guhangana n'imihindagurikire y'ikirere tureba nanone ni ibihe bikoresho byubakishwa ayo mazu. Ese byo biboneka bite? Ese ayo matafari ntagaboneka tumaze gutwika amashyamba cyangwa gutema amashyamba? Ibyo byose tubirebaho. Uyu mushinga cyane cyane urareba ibikoresho bikoreshwa bigomba kuba bitahungabanyije ibidukikije, kandi nanone aho twubaka naho tugomba kuhareba, ndetse nanone abantu twubakira nabo tugomba kubanza kubareba ni abantu batuye mu manegeka, high risk zone. Hanyuma nanone aho twubaka tugomba kuhategura neza, hakaba ubuhinzi bwiza, ariko nanone hakaba ubworozi bwiza, ariko nanone hakaba amazi. Nibura amazi ava ku bisenge 100% tugomba kuyafata. Ndashima Green Gicumbi yanyubakiye umudugudu rwose ntako itakoze rwose. Itandukaniro naho naturutse, aho ubu ngubu ni heza cyane, ndaryama nkasinzira, nta bwoba nshobora kugira ngo amazi ashobora kuntwara.
byabaye ngombwa ko Perezida Paul Kagame adutekerezaho aravuga ati aba baturage banjye batuye mu manegeka reka mbazamure bajye hejuru, ivuriro ri hafi, turaryama tugasinzira kuko tuba turinzwe nta kibazo. Muri icyo gice nanone twigisha yewe n'abafundi cyangwa n'abayenjeniyeri uburyo bakwiye kuba bubaka amazu kugira ngo adahungabanywa n'imihindagurikire y'ibihe. Mujya mubona igihe kinini iyo twubatse amazu mu midugudu mukajya kubona imiyaga iraje itwaye igisenge kigashyira ubuzima bw'abantu mu kaga. Ibyo byose twigisha abafundi niba agiye no kubakisha rukarakara agomba kubumba rukarakara mu butaka bumeze gute, agomba gushaka ikibanza ahantu hameze gute. Ibyo byose turabikangurira abafundi ndetse n'abahinzi muri rusange. Ikindi nanone nahoze mbabwira no twigisha gufata amazi yo ku mazu ariko n'amazi yo mu mihanda, amazi aturuka ahantu hose ku nyubako, ku buryo nibura abantu bahindura ibitekerezo, imyumvire y'uko ari amazi agomba gukoreshwa, yaba ari mu isuku, yaba ari mu buhinzi, yaba ndetse no kuyatekesha, yaba no kuyagaburira amatungo. Igice cya kane cy'uyu mushinga kibanda cyane cyane ku isakazabumenyi. Niba ari umuhinzi ageze mu gihe cyo gusarura arabyifata mate, niba ugiye gusarura imvura irimo kugwa agomba kuba afite ubwanikiro, agomba kuba afite ubuhunikiro. Ariya mazi agomba gutekereza yuko hari ikindi kintu ashobora kuyakoresha. Ese niba izuba rivuye igihe kinini turahinga gute, turabyitwaramo dute? So amakuru rero gusakaza ubumenyi bujyanye n'imihindagurikire y'ibihe n'amakuru ku mihindagurikire y'ibihe biri mu gice cya kane cy'uyu mushinga. Rero umushinga Green Gicumbi ni umushinga munini mwiza leta yahisemo kuba watangizwa hano Gicumbi, ariko turifuza yuko hazaza na Green Gakenke, Green Nyamasheke, Green Nyagatare. Ibyo byose amasomo n'ibyiza tuzakorera hano nibyo bizatuma yaba ari abaterankunga yaba leta y'u Rwanda bongera gushyira imbaraga n'amafaranga mu mishinga nk'iyi. Ubwo icyo gice cya kane ntabwo kireba akarere ka Gicumbi gusa, kirareba igihugu cyose. Umushinga wa Green Gicumbi ibyiza uzakora, amasomo tuzigira hano tuzayasangiza abandi bahanga ndetse n'abafatanyabikorwa n'abagenerwabikorwa bose, kugira ngo twese tuyabyaze umusaruro, turebe ko u Rwanda rwaba igihugu koko gitoshye kandi gihangana n'imihindagurikire cyangwa se n'ingaruka ziterwa n'imihindagurikire y'ibihe. Umwe mu mishinga minini yo gufasha abaturage guhangana n'imihindagurikire y'ibihe mu Rwanda, dufite intego ko ibikorwa by'uyu mushinga wa Green Gicumbi bizabera abandi umusemburo hirya no hino mu bindi bice by'igihugu wo gukora ibikorwa bisa nkabyo mu rwego rwo gutanga umusanzu mu kubaka ubudahangarwa ku mihindagurikire